nyagasani Yesu nabane nawe. Amagambo mu ivanjiri ntagatifu kwanditswe na Matayo ahabwa ikuzo nyagasi. Muri icyo gihe abigishwa begera Yesu baramubaza bati, mbese ubona ari nde uruta abandi mu ngoma y'ijuru? Ahamagara umwana muto amushyira hagati yabo, nuko aravuga ati, ndababwira ukuri, nimudahinduka ngo mumere nk'abana, ntabwo muzinjira mu ngoma y'ijuru. Wicisha bugufi wese nk'uyu mwana, uwo ni we usumba abandi mu ngoma y'ijuru. Wakira neza umwana nk'uyu, ari njye agirira n'igihe aba yakiriye. Nimwirinde kugira uwo musuzugura muri abo bato. Koko rero ndababwira ko mu ijuru abamarayika babo badahwema kureba uruhanga rwa Data uri mu ijuru. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Kristo Yesu akuzwe. Uyu munsi turahimbaza abamarayika barinzi, tugatangarira Imana yo igenda ibintu ku buryo butangaje, kugeza naho nk'uko nyine tumaze kubivuga, igena ko turindwa n'abamarayika. Abategetsi bakomeye bagira abarinzi, aba bodyguard. Ibipangu by'abakire bikagira abazamu, ndetse n'amatungo yandi cyangwa se imbwa zirinda ibipangu, bakanandikaho shiyemesha ku buryo wenda niyo uhanyuze bishobora kugutera ubwoba. Twebwe rero ntabwo turinzwe n'imodoka wenda zirasa, aba bodyguard bakomeye bafite ibiro wenda 100 cyangwa 200 cyangwa se ibibwa binini cyane. Turinzwe n'Imana, turinzwe n'abamarayika. Murumva agaciro dufite kukarenze ibindi byinshi. Sinzi niba mutekereza ku gaciro Imana yaduhaye. Uko isengesho ry'ikoraniro ryatangiye ribivuga, kimunsi kirizirashimira Imana uko itangaje urwo rukundo. Gukunda kugeza aho ngaho, ikanagena ibyo natwe tutashobora kugena. Kuko numva nta muntu wari gutinyika kubwira Imana ngo njyewe nshaka kurindwa n'abamarayika. Ariko Imana mu rukundo rwayo, mu bugenga bwayo, mu buntu bwayo, muri za mpuhwe zayo itugirira, ibigena ibyo. Uyu munsi rero ni uwo gushimira. Amabara y'umweru yateguwe ngira ngo nacyo avuga Pasika. Itara rya Pasika rimurika ko twakijijwe, ko twatsinze, ko Yesu yatsinze urupfu, ko natwe tuzatsinda nkawe. Ni umunsi mukuru w'uko turinzwe. Turinzwe n'Imana. Ejo nibwo nibwambwiraga abantu ngo niba turi abakristu koko, nitujya tugenda n'abandi bagiye babibona, abone ko dufite Imana. Kuko iyo bimeze ukundi, tuba turi gukora ibyo bita contre témoignage, gutanga ubuhamya butari bwo. Umuntu akaba yakibaza icyo twemera cyangwa icyo twizera. Wasanga ari abantu barara badasinziriye kandi bavuga ko barinzwe n'Imana. Wakumva waraye udasinziriye, wavuga ko urinzwe n'iki? N'abamarayika cyangwa se n'ikindi kintu? Ubuzima bwacu rero ni bube igihamya cy'uko twemera. Uyu munsi kirizirongera kubitwibutsa ko tugomba kubaho muri icyo cyizere. Mwumvise mu ivanjiri ko Yesu atanga urugero rw'abana bato. Umwana mutoya ntabwo agira ibintu byinshi yibaza mu mutwe, yazi ko afite umubyeyi, yazi ko afite abamureberera, yumva byose biri garanti. Muzi garanti iyo tugiye kugura ibintu bashyiraho garanti, bakabwira ngo iki kintu nukigarura wenda mu byumweru bitatu, amezi atanu, bashobora kuguha na garanti y'umwaka. Ariko izo zose zigeraho zigashira, ukaba utagishoboye kugarura cya kintu ngo bagisubirane. Garanti twebwe dufite rero ntabwo ishira. Hashira umwaka twayijugunya, iyo garanti ihoraho. Ni umunsi rero wo gushima. Nk'uko nari maze kubivuga mu kanya,
abantu benshi bafite ibyo bikanga cyangwa bakeka ko bakomeye ukundi nta muntu ukomera ngira ngo ubaho twese turabanyanege nkeya cyangwa uko babishoboye kandi icyo bitwaye bagira abarinzi bamwe bakagira nimbwa zibari hari umuntu yigeze kudusetsa aratubwira ngo hari ubwo nyine umuntu agira ngo ararinze cyane ariko byagera ugasanga wenda abana mwibye n'ubundi kandi ntako atagize ngo arinde inzu yarazikomeje inzu yarashyize inkuta zikubye gatatu zisanzwe ariko bikanga bikananirana nazambwa nazo zikageraho bikazinanira zimwe zirinda nyine ngo ku buryo umuntu agera wakibaza niba ari abarinzi b'imbwa cyangwa ari imbwa z'abarinzi kuko nyine biba byananiranye twibaze nyine twebwe ntago turi muri iyo kategori aho ngaho twaraharenze kuko turinzwe n'abamarayika ba nyagasani bareba n'ibyo umuntu atabona baturengera ku buryo tudashobora no gutekereza tuziza muri kandi twibutsa ko ubundi Imana itarinze abarinzi baba barindira ubusa ngira ngo uyu munsi bagombye gutekereza none ku yindi zaburi ivuga ngo umutima wanjye ntabwo uzatuza bibaho ntaratura muri wowe ibindi byose twakwiringira ngo byaturinda ngo byaturengera niba tutari twagenda ngo tugere ku rwego twumva ko umukiro wacu ukurindwa kwacu iyo dutambuka ari Imana ari abamarayika ba nyagasani bayibereye mu kintu tukumva ko wenda turinzwe n'uko turi abantu b'ibisore bafite imbaraga hari abarinzwe wenda n'uko ari beza bakumva ubwiza ari bwo bumurengeye kuko nyina usa neza cyane hari abumva barinzwe cyangwa bahesheje agaciro n'uko bafite byinshi nk'uko nari maze kubivuga wenda bubatse inkuta zikomeye niba tukiri aho ngaho umutima wacu utuje twaba twibeshya cyane umutima w'umuntu wagombye gutuza ari uko yumva ko ari muri nyagasani ko arinzwe n'Imana nicyo duhimbaza kuri uyu munsi turahimbaza rero icyo cyizere turahimbaza uko gutsinda Imana yarangije kudushyiriraho turahimbaza ubwo burinzi budahinyuka turahimbaza urwo rukundo rudashira dushimira Imana itwitaho kuri ubwo buryo muri abo bamarayika bayo baturengera nk'uwita ku bana batoye Yesu akanatwibutsa muri ivanjiri ko rwose tutagomba guhangayika kuri isi hariho byinshi biduca intege bituma duhangayika uyu munsi rero Yesu aratubwira ngo twishyire mu maboko ya nyagasani twumve ko rwose Imana ari yo murengezi wacu twumve ko abamarayika bahari ngo baturengere hatagira ikiduhungabanya yewe niyo hagira igikora ku mubiri kimwe nayo umutima wacu wo nta kizawuhungabanya na gato ndagira ngo rero dukomeze dushimire Imana muri gitambo cy'Ukaristiya na nyuma yaho yewe n'utubona tuvuye aha ngaha abe yatubaza ngo ako kanyamuneza kari mu ku maso nakiki tumusubize ko uyu munsi Yesu yatubwiye ko nta kizadukanga nta kizadukangaranya twabyumvise mu isomo rya mbere baba bagome baba banzi bya bibi bya bibazo by'isi ubwo dufite Imana Yesu turi buhabwe mu Karisitiya ntacyo zigera kiduhungabanya nitwebwe rero bagabo bo kubihamya nitwebwe tugomba kubaho ku buryo n'abatari bagera kuri urwo rwego barugeraho nta gutanga icyo adafite ntabwo tuzajya kubwira abandi ngo nimwishire muri nyagasani nimwumve ko murinzwe na nyagasani kandi n'imvura igwa tugavuga ngo twashize kandi akabazo gatukaza tugakoma induru nitugaragaze rero ko twamenye Imana nitwumve ko turinzwe maze tubeho koko nk'abantu bafite icyo cyizere maze icyo cyizere dufite tukitume n'abandi bakigira maze isi yose iringire nyagasani ibeho muri urwo rukundo maze neza iganze amahoro ganze mu bantu bose.